yaravaga hehe uvuga kwa satani none se hari ahandi imyuka mibi ituruka yavaga kuko nubundi ukuntu mama yatubwiye ukuntu byatangiye kuza mama bitubwiraga nyine nimushikiwe yatubwiye ko Kabuga nasanze umuhire barakurikiranaga baravandimwe none ngo bari baryamye bacuza ngo byeri bagiye kuva ngo bumva abantu barabwiye ngo nimukawukine duhe inzoga kandi aba bantu ntabwo bigezeho bakingurira noneho rero ngo barabyuka bari abasore ngo bazana kese ya mbere barayimwe barayimaze ya kabiri ya gatatu bagira ubwoba ati ibi ni ibiki ni ukuba ngo amakese atandatu ubarangira ngo ati muzane vari isanduku hano bazana isanduku ngo batsindagiramo amafaranga barangije ngo ni muryamye bararyama noneho rero bagira ubwoba bahamaze umuhashize umwanya bajya kureba ko habakinguye basanga urugi ruracyakinze bayobora guho banyuze babazuye amafaranga arabananira kuyabara none bajya gukodesha intuzi imodoka ahantu ushaki mu wabikira wajya kuyabarisha ushaki yabananiye kuyabara nibwo imodoka rero ije bayakizemo igeze ahantu bitanya cyoroma irahirimo ihirimye barongeye baraguraguza gutyo bongeye guragenda irahirimo bagarutse inyuma imodoka iratuza amafaranga bayatunga batayaza ariko umva aho abantu bayakuye ubwo rero umva ko byaje kugira nyuma akagenda babaha navuga ngo ni condition ngo ni iki ni nk'amabwiriza yo ku byo byo nzajya bakorana nabyo ubwo bari abantu bakorana imyuka mibi biteye ubwoba ibyo ni byo nshatse kuvuga ko kwinjira mu buzima bw'abandi bantu burya ntago ari byiza wewe uravuga ibyo nawe wabwiye ndavuga ibyo nanjye nabwiwe na mama ubwo rero naho byaturukaga nk'uko mama yambwiye kuko namenye ubwenge nsanga bakorana n'imyuka mibi kuko buri mwaka bajyaga nko ku Kabungo n'ubu intambara yateye barakubatse amaze ateye ubwoba none atari ku muko kuko ubundi waba umuko munini cyane yari miko nk'itatu ari minini cyane iyo miko rero n'ubundi bubatsemo amaze ateye ubwoba aho ngaho n'ubu harubatse ahantu hita ku Kabungo ni hafi na za Rushaki uri kujya mu nzu ijya Rushaki bivuze ko ari amafaranga batigeze bakorera nuko yaje nuko nabyumvise nuko yabimbwiye tugiye ku gice rero cyo gukizwa gukizwa byaje gute twagira ngo dutangire tuganire ariko muratangira mutwibwira amazina yanyu mwitwa bande mwitwa Imana Viviane Uwimana Viviane twagira ngo udusangize ku buhamya bwawe mbere y'uko ukizwa ndetse na nyuma y'uko wakijijwe kugeza ubu ngubu utuviriye imuzi ubuhamya bwawe turagira ngo utugezeho ubuhamya bwanjye na buhera kera ndi umwana ndavuga ibyo nzi ariko kuko hari ibyo ntazi uko nafashwe ntabwo nkuzi njyewe nyimenye ubwenge namenye ubwenge mbona nitura hasi bakavuga ko ari gicuri ubwo rero narwaye indwara ngo ndi umwana banjyana kwa muganga birananirana bageze banjyana mu bapfumu birananirana papa yari umusenzi yari umukristo umwangirikane asenga imana natwe nyine ubwo urumva nubwo twari abana ariko twari abo muri iryo torero kuba tubatizaga turi uduhinja muri makeya rero naje kumenya ubwenge nsanga ndi umurwayi wo mu mutwe niko nabivuga kuko nituraga hasi aho mbyibuka neza bwa nyuma hari navuga nti bwa nyuma nituye hasi mvuye ku ishuri ubundi nahoraga ngo ku ishuri abana bakantinya bakiruka nka bakampunga nanjye nari mfite ikibazo cy'uko nitinyaga nabukanye n'abandi banyeshuri ariko hamwe no gusenga Imana ishobora byose yaje kungiza ubwo aho navuze naje kwitura hasi mvuye ku ishuri ubwo nyine ndahwera ndapfa nkuko najyaga mpfa naje kwibona aho nakangukiye mbona ndi ahantu mu ishyamba ndi kumwe na mama n'umupfumu bangaritse ahantu ku mugina umupfumu arimo kunca indasago bafite umutsima ngo ni uw'ishaka rimwe bawushyira bawukoma ku gikenyeri ku nkengeri noneho bakajya bahanaguza ya maraso bamaze kunca indasago noneho ikintu kinyine bagishinga ku mugina nuko ubwo rero kubera ko namaze kumenya ubwenge nabajije mama
bishaka kuvuga iki ibyo mwankoreye arambira ngo buriya ubiranye ngere ndumva bumbiye umutsima ngo umutsima bishaka rimwe bwo kumwe nguza za kwica ibyo mu cyangwa simegeri ngo ni buzabitwara ariko ngo yabikoraga gutyo kuko atabizi ko papa yarakirijwe papa yakomeje kumusengera aransengera mama akajya mu wapfumu ariko imana yo mu ishora byose iganza imyuka mibi iganza ibyo kwa mama mama rero yari yaravukiye yari gushikiye umuntu ukomeye cyane mu bintu by'imyuka mibi ndese ni ukuvuga ngo papa yamushatse atazi ko ari umuntu navuga si ntabwo ari mu baroze ahubwo ni muri za nyabingi na za kimyuka mibi yaravutse mbese gutyo yari yaravukiye mu uyu muryango yari yavukiye mu muryango wo kwa Kabuga n'ushiki wa Kabuga ubwo rero muri makeya imana yo mu ijuru yaje kunkiza irankiza rwose papa akajya ahora ansengera kafyuka mu gitondo agasenga ku mugoroba agasenga n'ubundi akagira nuko nza kwibona asa nkaho rwose nabaye muzima ariko nuvuga ubwenge bugatereye neza ariko sinongera kwitura hasi igihe cyaje kugeraho ndabyibuka nyine ndi inkumi kuko icyo gihe nitura hasi nari nko mu myaka 13-14 bwa nyuma mu myaka 17 niho naje gufatwa n'indwara yo mu mutwe n'ubyebuye nandi mu Rwanda kwa mama wacu hari nandi mu Rwanda kwa mama wacu aho ngaho niho nafatiwe n'indwara yo mu mutwe bimfatwa bimeze nka malaria ariko igihe cyaje kugera ni mu kusazi rwose baranza n'abantu kunya ku mupaka kwa mama wacu wundi mutoya aho ngaho ntibanyakira ariko niyo banyakira nari kubacika kuko ntabwo nabagaho abandi bantu bari nabaga ahantu mu mashyamba nuko ndagenda njya ahantu mu ishyamba bita ngo ni cyarwamba iyo ndyo za rushaki biva muri cyarwamba ndagenda njya muri za kaniga n'ahantu bita muyumbu iryo shyamba nari kasikariyemo mba umusazi rwose kuko ubwo nari maze kuva mu baturage kuko barankubitaga narwanaga nabonaga nk'umuntu nkabona n'imvuka na nkumva ndi gushaka kukubita amabuye ngatera nkagute nuko nange bakankubita nyine baramvunagura ngeze njya kuba mu ishyamba atari umuntu wanjye mu ishyamba mbamo nza gutabarwa n'Imana kuko papa barambuze bamaze kumbura papa noneho ajya mu by'amasengesho arasenga igihe cyaje kugera niyumva ko ndi mu ishyamba nkuri kujya mu muhanda ngeze mu muhanda rero ndi kugenda ariko ubwo nari ndi kusa unaho mvi iyo ngiyo nza iwacu hafi kwa nyogokuru kaba maruna aho ngaho nibwo ngeze mu muhanda nahuriyemo n'abagabo batatu bambaye ibikote bigeze ku birenge bafite ibintu by'ibicumu bitangwa n'imihunda ibintu birebire bibasumba noneho umwe arambaza nguwe mwiciwe uryo wankaye arambaza ngo wa mukobwa we urahagana hehe nanjye ndamubwira ngo ndyo wabageruka ndamubwira ngo ndyo kwabageruka bageruka yari musaza wa kaka wa nyogokuru noneho rero undi aramubwira ngo sana sakashenda bishaka kuvuga ngo menivu undi aramubwira ngo ingaho ngo n'umwana wetu aramusubiza ngo uyu ni umwana wacu arambwira ngo ihute uve muri muhanda kuko uve muri iri shyamba kuko nuzava muri iri shyamba urapfa urapfiramo ubwo narirukanse ndirukanka nikuta hasi nta ntege nari mfite ni narazahaye narasubiye bwana ariko ndi umusozi wavunaguritse ndetse bikomeye cyane nambaye n'ubusa ibintu nacagaguye nuko nibona ndi ahantu ku nkengero y'ishyamba nibwo umuntu yanciyeho arambaza ngo kuryamye aha ngaho nkwira ajya heye tuvuga ngo ngiye kubageruka kumbi ndi kubwira umwuzukuru wabageruka arambaza ngo kubageruka mupfana iki ni musaza wa kaka ngo kaka we yitwa nitwa Roza nyirarwego niko yitwaga ahita yirukanka aragenda bibwira kwa sekuru no kwa se baraza barahahura baranjyana bangeza mu rugo bantu igikoma kiranari nafatanye imihogo ibintu najyaga n'imyanda gusa mbese ibyo bintu nabirya nkumva ntibisindi kwimira ariko muri make mu gitondo bafashe ingobyi baraneka bangera no kwa marume neza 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 ukurikirana na mama bangejeje rero ubwo papa arimo gusenga nibwo batumye kuri iwacu babwira bati Viviana ari hano ariko yararwaye yarwaye ariko nsa n'usubiye inyuma gatuya nukuvuga ngo imana yarandinze imana yamenye ntari nabusha umuntu ya mama ni ukuvuga ngo nari ndi kwa kaka bashaka kujya kubandwa no guterekera hari ahantu bita ku Kabungwa ni ku banyogokuru nukuvuga ngo buri kwezi buri mwaka nabwo bajyaga kuhabagira inka nyine kuko
wari chef yari kwikira mama bakabuga nyine bakazana ibyo bintu babaga Kigali bakazana inka bakazana iki cyose noneho bakabagira barakarara bakakorera imisi mikuru buri kwezi buri mwaka noneho kakarambye nyiragasaza kandi twari turiyo ibyo bintu nakunze no kuba arambira ngo tujyane muri ibyo bigirwa mana byabo cyangwa se muri iyo misi mikuru yabo noneho turagenda tugeze hepfo y'urwo kwa kaka ndamubwira kaka we ntaho njya arambwira ati tugende ni ntaho njya kama nase kari umugabo nakanye gasaza kanje ngo kaka ngo twigende tumureke kaka ngo yango ngo tugende ndi yangira noneho nicara hasi nsaza imigeri ngo ntaho njya kaka we ntaho njya akajya kubita ikibando akakemeraka ngo ajye kukikubita kukemwita akajya kubita hasi impande n'impande arambwira ngo ambwira mu rukiga ariko sindi buvugemo ngo yari kureka mbivuge ngo iwe Viviane umwana w'umwana wanjye ngo uruga tugende ngo Viviane umwana wanjye ngo muri tugende mbese we yumvaga arukungira neza ako ntabwo karukungira neza kwa ngo banyongere bibindi ntazi by'imyuka bibindi ndicara nsaza imigeri ngo nawe njye arambwira ngo reka njye gushaka mbishe ibishingo njye kugufunga ngo nibanze bishibisha mu polisi rero ariko ndiyangira ngo kakaragenda ajyana n'agasohokanye karapfuye kapfuye kandi kicwe n'imyuka mibi ukarapfuye ubwo rero muri makeya aho kwa nyogokuru n'ubundi batumije iwacu mukuru wanjye aza kuntara ariko meze nabi ngezeho papa no kusengera imana irangiza pe kandi sa naho ikizeherezo gusa nuko niyaga ntinya gutanga ubwo buhamya aho nyirijwe kuko bajya bavuga ngo uyu muntu akibyibuka ngo arongera agasara ariko aho mari gukizwa neza rwose no kuza umwuka w'imana numvise ntasubira gusara kandi imana yangiriye neza aricyo gicuri cyarageze gutera cyaragiye kugira ngo bakizwa rero karakirijwe cyane byambereye imyuka iyo cyaje kugira rero nyine ndakomeza ndiga igihe kinagera ndanashaka maze gushaka nta nubwo nanatinze gushaka nashatse mfite imyaka 18 urumva hari hashize nk'umwaka umwe gusa narongeye ndiyatrapa narongeye mbese ndisubiza kuko urumva nagarutse nta n'amabere nkigira nta kindi se narabaye nk'agahinja imana imujingira neza irantabara yarize ko nzakizwa nshaka umugabo w'umuporoso nanjye ndi umuporoso turabana hano mu kigo cya gisirikare Kanombe turabyara byiza igihe kiragera biba ngombwa ko mbona agakiza ariko kubona agakiza nabwo bwa rugamba rukomeye cyane kuko naziraga ikintu maze no gushaka bibiliya nahise nyitanga igitabo cy'indirimbo ndagitanga mbese kandi urumva nari umukristo nubwo iwacu hari hari ibibazo papa yari umukristo nanjye ndi umukristo ariko igitabo cy'imana ndagitanga nabira ndayitanga sinongera no gusubira mu rusengero aho rero imana yo mu ijuru nibwo yangiriye neza irongera iransanga mu buryo burebure nanone mfite ukuntu yasanze sinabijyamo kuko mbigiyemo nta nubwo nabirangiza umunsi umwe nuko ndakizwa mu buryo ukomeye cyane nagiye muri nihuse gatoya nagiye kubona mbona umuntu arajambye ngo Viviane ni karame gusa si umwe mesa agiye kuza Yesu nta mesa agiye kuza iwanjye nuko nteye nuko narindi nari mubi umva icyaha nakoze nicyo kuroga ariko ubundi bya byose nari nabivuye n'umupfu umva nashatse ndi buze ariko mvuye ko nagiye no mu bapfu kandi Imana yangiriye neza irangiza ariko maze gushaka abagore baranduka b'abasirikare bati tugende tujye mu bapfumu turebe ko tuzabana n'abagabo bacu nuko nanjye ndagenda njyayo imana gusa ndayishima yankuye mu bapfu ubwo igihe cyaje kugira rero imana iransanga nyine umuntu arambwira ati sasa umwe mese agiye kuza ntegereje ibyaha byanjye ntekereje amabi yanjye ndavuga ni njyewe mugende kuba ngo njyewe ngiye kubona mbona umugore wambaye imyenda y'icyatsi araje ati musasira umwami Yesu mpita ngo mbona mfashe ibiringiti by'abana banyaraho byaboze ukuntu binuka abari byose asa kandi ntabyo nagiraga noneho ngiye kubona mbona umuntu araje asa kayangana cyane imyenda ikayangana nawe ubwo akayangana mbese kumureba ari ibishashe buryo araza na bya biringiti nashashe bihuka agira gutya ahita mbona atsinze akabero arangije abyicaho mbona bya biringiti bihindutse umweru bisa na ya myenda yambaye nabyo bihinduka umweru nuko arambwira ngo reka ahurire umugati aho nahise ngira gute nkanguka ubwo byari mu nzozi nahise nkanguka ngo kuko nakijijwe rero muri makeya wenda tutarajya ku gice kindi cya kabiri nk'iyo wumva iyo myuka mibi yaba yakoranaga na Kabuga wavugaga ubona yaravaga hehe yavuga kwa satani none se hari ahandi imyuka mibi ituka yavuga kuko n'ubundi ukuntu mama yatubwiye ukuntu byatangiye kuza mama bitubwiraga nyine ni mushiki we yatubwiye ko Kabuga nasanze umuhire barakurikiranaga baravandimwe
noneho ngo bari baryamye bacuza ngo byeri bagiye kumva ngo bumva abantu barabwiye ngo nimukawufi muduhe inzoga kandi aba bantu ntabwo bigeze babakingurira noneho rero ngo barabyuka bari abasore ngo bazana kese ya mbere barayimye barayimaze ya kabiri ya gatatu bagira ubwoba ati ibi ni ibiki ni ukuba ngo amakese atandatu ubarangira ngo ati muzane vari isanduku hano bazana isanduku ngo batsindagiramo amafaranga barangije ngo ni muryamo bararyama noneho rero bagira ubwoba bahamaze umuhashize umwanya bajya kureba ko habakinguye basanga urugendo ruracyakinze bayobora ubuhobanyuze babazuye amafaranga arabananira kuyabara none bajya gukodesha intuzi imodoka ahantu ushaki mu babikira ngo bajye kuyabarisha ushaki yabananiye kuyabara nibwo imodoka rero ije bayakizemo igeze ahantu bita nyacyoroma irahirimo ihirimye barongeye baraguraguza gutyo bongeye ngo baragenda irahirimo bagarutse inyuma imodoka iratuza amafaranga bayatunga batayaza ariko wumva aho abantu bayakuye ubwo rero wumva ko byaje kugira nyuma bakagenda babaha navuga ngo ni fondisiyo ngo ni iki ni nk'amabwiriza yo ku byo byo bazajya bakorana nabyo ubwo bari abantu bakorana n'imyuka mibi biteye ubwoba ibyo ni byo nshatse kuvuga ko kwinjira mu buzima bw'abandi bantu burya ntabwo ari byiza kuko wowe uravuga ibyo nawe wabwiye ndavuga ibyo nanjye nabwiwe na mama ubwo rero naho byaturukaga nuko mama yambwiye kuko namenye ubwenge nsanga bakorana n'imyuka mibi kuko buri mwaka bajyaga nko ku Kabungo n'ubu intambara yateye barakubatse amaze ateye ubwoba none atari ku muko kuko ubundi waba umuko munini cyane yari miko itatu ari minini cyane iyo miko rero n'ubundi bubatsemo amaze ateye ubwoba aho ngaho n'ubu harubatse ahantu bita ku Kabungo ni hafi na za Rushaki uri kujya mu nzira ijya Rushaki bivuze ko ari amafaranga batigeze bakorera nuko yaje nuko nabyumvise nuko yabimbwiye tugiye ku gice rero cyo gukizwa gukizwa byaje gute wahuye muho n'izihe ntambara gukizwa nakuremo n'intambara ishaka kukiza mbere ahubwo zibutari za mbere kuko iza mbere urumva iza mbere bwo ntabwo nari nkijijwe ahanini nta nubwo nari nzi n'ibyo byo kubyo buhagije numvaga ari ibintu byaba n'ukundi wari wese ariko intambara naje guhura nazo bwa mbere na mbere maze gukizwa nizo uko natwaye inda iya kane maze kuyitwara barayizinga hari imyenda batwaye ariko kuko yabaga mu cyumba cyanjye yatwawe n'umukozi wanjye nyine ayigenda ishyira abandi bagore twabaga mu kigo n'ubundi ariko ikarongi ikibuye noneho rero babikoze uko babyumva nta nazi inda yanga gukura bayikoze inda ari nk'amezi atanu n'igice atandatu ubwo naje kujya kwa muganga ngiye kwa muganga barampima barambwira ngo ingize 26 bafite ukuntu bapima gutya na metero bakamenya ngo umwana ari mu nda metero n'izindi sinzi ukuntu babyita gutyo noneho santimetero nakubwo kuko nta ni santimetero ubwo no ku mezi arindwi isubiyeyo basanga ni atandatu ni 26 noneho mu kwezi kwa karindwi kwa munani isubiyeyo basanga ni 26 abaganga batira bacanga bavuga ati ibintu ntabwo ari ibyacu ibintu ntabwo ari ibyacu n'uko nabishobora ntabwo tuzi impamvu umwana adakura kandi ari muzima turi kumwumva ari muzima mureko mbese baramwumvaga icyo gihe ntabwo bakoreshaga ekogarafi ahubwo bafite ukuntu bashyiragaho icyumvirizo bakumva niba umutima w'umwana urimo gutera muri make bati ngiyi ntabwo ari ibyacu urajya mu kinyarwanda mu kinyarwanda nagize ikibazo ngira ubwoba nari mfite umuriro w'umwuka wera mfite imbaraga z'imana naramenye imana ndavuga ngiye gusubira ku kanjye nisubira mu kinyarwanda nkaba ngomeye imana bya bindi birongera bimfate nshobora kwirwa turuva nahingutse hehe mu bapfumu bya bindi nihannye na kwa kusengera kwa papa ntiyakiwe rero anapfuye mbese muvuga burangije ndavuga ngo ntabwo nshobora guhemukira imana yangiriye neza kuko urumva imana yarandinze indiro ndakwitura muziva yego niba nshobora ndindaga ariko n'imana yabigizemo uruhare noneho indinda kwitura ku ibuye harabitura ku mabuye ugasanga hano hari ibintu nk'ibyo yambaye nabi agasigarana iki agasigarana inkufu cyangwa sinenge nuko kandi icyo nanone nashimiye imana nkakunda imana ni uko ntabaye ikidebiri ntabaye ikigoryi ikimara kandi abandi babiri imara ubwo rero nicyo kintu cyanenyesheje kongera gusubira mu giturage nkavuga ninjya mu giturage imana ikandika yenda nagiye mu myuka mibi
ndababwiye n'umuntu namubwiye ntari ko subwo kuko ntabwo ari mu bapfumu ngo ntabwo ari mu bapfumu ngo n'umuntu utanga imiti ya kinyarwanda yasuzuma te kumwe bwo bacanze ngo afite ukuntu agusuzuma abantu benshi ariko banabimbira gase n'uwo mukaka w'inyuma naratinye rero ntekeje ati imana yankuye muri ya myuka mibi muri bya bisazi nazi imyaka namazemo muri kurwara cya gicuri ntazigiye nafatiwe kuko icyafite muri akana numva sinakongera ku mutima namusubira mu bapfumu rero igihe cyarageze umudamu anzanye ubutumwa arambwiye ati wimuye imana ku ntebe yayo bimikaho satani numva agahinda karangije ntekereje ukuntu nanze kwihemukira natekereza ukuntu indi zandya ikandya kugeza mpfuye kuko nanze ukuntu indi ndyana nkumva ndihebye ariko nabwo ngatinya kujya hehe nkavuga nubwo napfa napfa nyiringira napfa nizeye imana ikanjyana mu ijuru nubwo nzaba abantu barankababazwa ariko nzajya mu ijuru sinizera gukira rero icyo cyo cyabaje imana arambwiye ati impamvu rero kubwiye gutyo imana inyeretse ko utagize kwizera kandi kutizera imana ni icyaha wizera ko satani azakwica ntiwizera ko imana irusha satani ingufu muri make nabwiza be ndamubwira neza be ni ukuri ndizeye rwose ntabwo nzongera nizeye imbaraga z'imana nizeye kuko navuze nti imana irimuhishuriye irankunda ariko ni kwa kundi nanjye navuze nti ndanangiye singiye kujya mu kinyarwanda ariyo nza kwemera nkumva rwose umutima unyemeje kujya mu kinyarwanda ntabwo imana iba yaransanze iyi bamuvi yansanze nuko yabonye nanjye nayinambyeho ariko hajya umutima w'ubwoba muri makeya rero narihariye senga imana nkajya mbwira imana ngo ushiremera kumva baruremera kumva barakumvaga nayihemukiye cyane ntiburya nari nzi ko nkwiringiye naho satani niwe wicaye niwe wahawe intebe imana rero yangiriye neza igihe kiragera ariko ibimaramo ikintu cy'ubwo bikimaramo ndizera nuko njya kwa muganga rero ndabyara mbyaye numva akana ntikarize nk'abandi bana numva karajwigiye nk'imbeba umudamu utwara imbanaga niwe wambyaje waducurangiraga turirimba kuko nari umuririmbyi arambwira ati vive none ubyaye ibiki icyo nzi cyo nuko mbyaye umuntu kuko imana yari yaransanze irambwira ngo rega imana igira imbabazi ngo kandi iyo zina igira imbabazi muzaryita umwana muzabyara nahise nizera ko iyo yavuze ngo igira imbabazi itaryita igikoko numva ni umwana rwose nuko ubwo rero nkabyara ari ikiba kimwe n'igice kandi ubu nabyaraga ibiro binini n'amagarama ijana magana abiri gutyo muri makeya rero niguse kuri ibyo ngibyo kubwo buhamya uvi nubwo kora buri nkana imbere mbese utuvi ari amagufa ashinze byari ibintu biteye ubwoba ku uwo mwana niho umwana yumiye mu nda ndetse agasaza kashaje kera gafite karapfunyaraye ukuntu karagiye imitsi yari ireze uruhu rwose rwarihinahinnye nk'umusaza w'imyaka 80-90 ubu rero kanga gukura akaza kuziramo n'indwara bita bronchite chronique ni ya nkorora y'umusongo w'umusongo udakira nuko umwana ndamuvuza abaganga bageze aho baranyirukana barambwira ati turabuze ntabwo banyirukanye ahubwo banyikije noneho bampa umuti w'inkorora gusa kandi ubundi bamuti bamuteraga inshinge bakamutera urushinge rwitwaga dipirone ni urushinge rwazimyaga umuriro cyangwa bakama kuko ibinini nibyo byari byaranze n'ibitaro byarananiranye nuko noneho baranyikiza abantu uwo muti ariko bavugana mu gifaransa mbumva bavuga yuko umwana atagomba gukira ariko ntibumva ko ngize gute ndi kubyumva kuko warambonaga hari yenda kubera ukuntu nabaga ngiyemeze nuko umwana yambiraga nkahita ngenda ngapfa guterwa ntanakarabye ahari yenda baravuga ati ntashobora ntiyuvuga ibyo tuvuga babivuze gutyo bampa umuti y'inkorora nagize mu nzu n'agahinda kenshi wa muti y'inkorora ndawujugunye noneho njya gushaka umukecuru witwa marita ntabwo ni marita wenyine ugiye gusengera igira imbabazi twaragiye tujya mu ishyamba mwajya mwegeka ku ibuye twarasenze ariko nyuma ngeze aho ndahiga niko mihigo ndavuga ngo mana nuramukunyirije umwana mana nzagukorera nkajya mvuga ahantu habi cyane nzajya mu rusenyi kugukorera mana nzajya ikarongi ku munara mana kugukorera mbese nagenda mvuga ahantu habi icyo gihe nari umupantikote nari nkijijwe nuko imana yaje rero kumukiza yagiye kubona mbona ndi kwa muganga arambwira ngo tega umwana ngo ufata umwana neza tumutere umuti ndamufata ubundi rero kari karamenyereye kubona umuntu wambaye itaburiya kamubona kakatwika kakarira nyine ariko mbona karatuje aragateye nuko ngiye kubona mbona umudayimoni cyangwa se umuntu wambaye imyenda y'umutuku ahagaze haruguru y'ikivu akora ibintu araba amareba hejuru asa n'usenga izuba no hasi hose agira yikoko n'umujinya mwinshi cyane ngiye kubona mbona ariya aho yaragiye aguye mu kivu nuko umwana wanjye yakize umudayimoni yari agiye umwana wanjye arakira maze gukira rero ntabwo nabashije guhigura umuhigo
ahubwo narikunze ko narimo ni cyane nkavuga se nzazamuka kandi bananye igihe cy'uruzuba usize ajya mu rusenyi habibibwa bizandira umwana ko ntabone kujya musigira umukozi kabagara akana gateye mbese umva arakanyira ko nuko ugaho rero ni imana yasanze ituma umugabo utakarambara ntakiriho nawe yaritahiye yari umunyuri icyo gihe araza arambwira ngo none kutagiye uyibura umuhigo w'umuhigo wahize warawiguye nanjye mubwira nabi ndavuga ngo icyo nkwa ndakizi w'ibinyibutsa ndabizi amaze kujya navuga ijambo ribi ndavuga ngo ariko imana nayo ni nk'umwana n'ubwira ikintu agahora akikwishyuza